maze rero muvandimwe mubwire. Ndakumva nshuti yanjye. Mbabarire ntunenguhe dore nkuzaniye ubutumire hakiri kare kubera ukuntu nkuzirikana kugira ngo ibihe by'ihembura bitagutambukaho. Nawe urabizi neza ibyo nkunda. Niba ari ijambo ry'Imana aho sinahatangwa. Yesu aragutegereje aramuriya. Ribinyujije mu cyiciro cy'imirimo y'urubyiruko MGA, itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi rya Kabuye mu ntara y'ivugabutumwa ya Elayono, firidi y'uburasirazuba bwo hagati mu Rwanda hani mu mujyi wa Kigali, rikuraritse mu materaniro y'ivugabutumwa y'ibyumweru 2 ryaguteguriye. Nukuva ku isabato tariki ya 18 z'ukwezi kwa 10 kugera ku isabato tariki ya 1 z'ukwezi kwa 11 2025, turi kumwe n'umubwiriza butumwa Master Guide Musoni Flavier. Ni mu nsanganyamatsiko igira iti kugurisha byose ngo utunge ukuri cyangwa kugurisha ukuri ngo utunge byose. Aya materaniro arabera ku rusengero rw'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi i Kabuye kuri gahunda iteye itya: ku isabato n'uguhera saa 9 z'amanywa, ku wa mbere w'iminsi 7 dimanche n'uguhera saa 10 n'igice, naho mu yindi minsi n'uguhera saa 11. Muri aya materaniro y'ivugabutumwa rero turi kumwe n'amakorari adufasha: Friends of God yo ku Ruyenzi i Kamonyi, Ijwi ry'Ihumure yo ku Muhima, ndetse n'Umusamariya mwiza y'Inyamirambo. Turi kumwe kandi na Happiness yo mu Gatsata, Amizero yo ku Muhima na Philadelphia yo ku Kabusunzu. Turi kumwe n'umuryango w'inyenyeri ya Kabusunzu, Les Héritiers du Ciel ya Kabuye, Salvation Voice ya Kabuye, ndetse na korari zose zo mu ntara y'ivugabutumwa ya Elayono. Turi kumwe kandi na korari Abagwaneza yo ku Kimihurura. Akarusho muri aya materaniro turabagezaho ibyigisho by'ubuzima n'ibyigisho by'umuryango. Sangiza abandi ubu butumire baze dusangira aya mahirwe. Wino hakiri umucyo, Yesu aragutegereje aramuriya amaboko abe bahabye.
mugenzi intambara satani yatangiriye mu ijuru igasoza icyaha n'urupfu bigatsindwa by'iteka tukibera muri Ebenshya kuko duhagarikiwe n'umugabo ukomeye bizeye ko azadutsindira uwo mwanzi satani kuko yamutsindiye i Karuvali komera shikama iwacu ni bugufi dore hasigaye igihe gito tukagerayo mbega ibirori bizaba nitugera mu ijuru intambara yashojwe na satani irangiye tuzatembera mu rurembo rwera Yerusalemu turirimba zishimwe Yesu azakenyera tugaburire tumusingize tutuweruwera warakoze Yesu kudubugingo bw'iteka mbega ibirori bizaba nitugera mu ijuru intambara yashojwe na satani irangiye tuzatembera mu rurembo rwera Yerusalemu turirimba indirimbo zishimwe Yesu azakenyera tugaburire tumusingize tutuweruwera warakoze Yesu kudubugingo bw'iteka mbega ibirori bizaba nitugera mu ijuru intambara yashojwe na satani irangiye tuzatembera mu rurembo rwera Yerusalemu turirimba indirimbo zishimwe Yesu azakenyera tugaburire tumusingize tutuweruwera warakoze Yesu kudubugingo bw'iteka kuko yarigomba kandi yakajyana uwo mutima we ntiyasibaga kumucyurira maze agahinda n'umubabaro bikamushengura umutima maze akihangana Ana yahoraga imbere y'Uwiteka
tuzamuye amaboko imbere y'ubwiza bwawe himbazwa mwami tekereza uko umwana kurira mu nda amezi 9 igihe cyagera akavuka nk'uko Imana yabitegetse igitangaza nicyo gihamya ko Uwiteka ari we ugenga byose ubushobozi bwayo buduhora imbere irahebuje shimwa nyir'ingabo muremyi w'imirimo ugenga wa buri kintu cyose tuzamwishime imitima inyuze ni wowe ukwikuzo imbaraga ufite n'ubushobozi kubyo waremye biraturenga tuzamuye amaboko imbere y'ubwiza bwawe himbazwa mwami shimwa nyir'ingabo muremyi w'imirimo ugenga wa buri kintu cyose tuzamwishime imitima inyuze ni wowe ukwikuzo imbaraga ufite n'ubushobozi kubyo waremye biraturenga tuzamuye amaboko imbere y'ubwiza bwawe himbazwa mwami iyo tujyanye tugasinzira twongera kumenya ibiriho kuri gahunda yayo tugakanguka tukongera kuba bazima Nebukura uko usa neza impumuro yawe nziza iva kuwabiremye byose uko tubibona akwiriye guhabwa ikuzo shimwa nyir'ingabo muremyi w'imirimo ugenga wa buri kintu cyose tuzamwishime imitima inyuze ni wowe ukwikuzo imbaraga ufite n'ubushobozi kubyo waremye biraturenga tuzamuye amaboko imbere y'ubwiza bwawe himbazwa mwami shimwa nyir'ingabo muremyi w'imirimo ugenga wa buri kintu cyose tuzamwishime imitima inyuze ni wowe ukwikuzo imbaraga ufite n'ubushobozi kubyo waremye biraturenga tuzamuye amaboko imbere y'ubwiza bwawe himbazwa mwami tuzamuye amaboko imbere y'ubwiza bwawe himbazwa mwami uyibuza gusukwa mu isi w'imbataza Imana zishyirweho ikimenyetso aka gahenda ko gukirizwamo witeganya buhoro buhoro
w'Imana agenda ava mu isi. Ibyago n'urubanza byatangiye kugera ku basuzugura ubuntu bw'Imana. Uri he muratakaye ibintu mudamararo. Iki ni igihe cyo gukirizwamo, witindiganya. Buhoro buhoro Mwuka w'Imana agenda ava mu isi. Ibyago n'urubanza byatangiye kugera ku basuzugura ubuntu bw'Imana. Uri he muratakaye ibintu mudamararo. Iki ni igihe cyo gukirizwamo, witindiganya. Byabaga bigoye mu gihe cyo gutegereza umunsi w'impongano, mu gihe cy'Abisiraheli. Buri wese yirebaho atareba ku bandi, kuko uwasangwaga adashyitse yaterwaga amabuye. Buhoro buhoro Mwuka w'Imana agenda ava mu isi. Ibyago n'urubanza byatangiye kugera ku basuzugura ubuntu bw'Imana. Uri he muratakaye ibintu mudamararo. Iki ni igihe cyo gukirizwamo, witindiganya. Buhoro buhoro Mwuka w'Imana agenda ava mu isi. Ibyago n'urubanza byatangiye kugera ku basuzugura ubuntu bw'Imana. Uri he muratakaye ibintu mudamararo. Iki ni igihe cyo gukirizwamo, witindiganya. Wamugira neza Yesu waducunguye, ari ku ntebe y'imbabazi. Arashaka njye nawe mu gihe atarahaguruka, twihutire kumusanga. N'ubu ngubu aracyadusabira kugira ngo dukizwe. Buhoro buhoro Mwuka w'Imana agenda ava mu isi. Ibyago n'urubanza byatangiye kugera ku basuzugura ubuntu bw'Imana. Uri he muratakaye ibintu mudamararo. Iki ni igihe cyo gukirizwamo, witindiganya. Buhoro buhoro Mwuka w'Imana agenda ava mu isi. Ibyago n'urubanza byatangiye kugera ku basuzugura ubuntu bw'Imana. Uri he muratakaye ibintu mudamararo. Iki ni igihe cyo gukirizwamo, witindiganya. Uri he muratakaye ibintu mudamararo. Iki ni igihe cyo gukirizwamo, witindiganya. Uri he muratakaye ibintu mudamararo.
iki ni igihe cyo gukirizwamo witindiganya. Imana, Imana y'urukundo, Imana yaretse Yosefu akubitwa akababazwa kugeza ubwo ategereza. N'ibanga rikomeye Imana yateguraga ko azaba ukomeye mu gihe kizaza. Oya najya tureka mu bibazo duhora tugundagurana nabyo mu isi, ahora duhora hafi bishoboka ko ashobora gutinda ariko azira igihe. Oya wikwitotomba ugaragaza intege nke imbere y'umwanzi, ahubwo gira kwizera. Mu gihe bitinze abantu tubona bitinze nibwo imbaraga hejuru ibigiye kukuzahura. Oya najya tureka mu bibazo duhora tugundagurana nabyo mu isi, ahora duhora hafi bishoboka ko ashobora gutinda ariko azira igihe. Oya wikwitotomba ugaragaza intege nke imbere y'umwanzi, ahubwo gira kwizera. Mu gihe bitinze abantu tubona bitinze nibwo imbaraga hejuru ibigiye kukuzahura. Imana nimwumva Imana ifite urugero rwiza. Yobu akamurwa ibye byose, ubutunzi n'abana n'umubiri ugakorwaho, ariko n'ibanga rikomeye Yobu yabaye urugero rwiza mu gihome cy'ibigeragezo. Oya najya tureka mu bibazo duhora tugundagurana nabyo mu isi, ahora duhora hafi bishoboka ko ashobora gutinda ariko azira igihe. Oya wikwitotomba ugaragaza intege nke imbere y'umwanzi, ahubwo gira kwizera. Mu gihe bitinze abantu tubona bitinze nibwo imbaraga hejuru ibigiye kukuzahura. Watinzera zaragapfa akamara iminsi ine yose muva. Inshuti Mariya na Marita bakajya mu kiriyo bakababara cyane, ariko n'ibanga rikomeye Yesu yaraje azura Lazaro. Yesu n'urupfu ararutegeka,
oya najya tureka mu bibazo duhora dukundagurana nabyo mu isi ahora duhora hafi bishoboka ko ashobora gutinda ariko azira igihe oya we kwitotomba ugaragaza intege nke imbere y'umwanzi ahubwo gira kwizera mu gihe bitinze abantu tubona bitinze nibwo imbaraga y'ijuru ibigiye kukuzahura oya najya tureka mu bibazo duhora dukundagurana nabyo mu isi ahora duhora hafi bishoboka ko ashobora gutinda ariko azira igihe oya we kwitotomba ugaragaza intege nke imbere y'umwanzi ahubwo gira kwizera mu gihe bitinze abantu tubona bitinze nibwo imbaraga y'ijuru ibigiye kukuzahura mu gihe bitinze abantu tubona bitinze nibwo imbaraga y'ijuru ibigiye kukuzahura Abisiraheli bari mu bubata bababajwe n'ibyo bakorerwaga barataka bati ayi Uwiteka icyo duha ukadusubiza iwacu irabisiraheruti dore ndiho yabanumyeho umuriza ab'imitimitinya uti ndiho yahozeho aratabara irabisiraheruti dore ndiho yabanumyeho umuriza ab'imitimitinya uti ndiho yahozeho aratabara inyama urugendo bahuye n'ibirushya batangira kwivovotera Mose Mozati mwebwe nimwiturize urabona agakiza k'Uwiteka irabisiraheruti dore ndiho yabanumyeho umuriza ab'imitimitinya uti ndiho yahozeho aratabara irabisiraheruti dore ndiho yabanumyeho umuriza ab'imitimitinya uti ndiho yahozeho aratabara
dukozwa n'urugendo genda bara tugiye kugera iwacu komeza abamavi asukuma umva neza umva impumuro iwacu kirabisi raheruti dore ndiho yabantumyeho humuriza ab'imitima uti ndiho yahozeho aratabara kirabisi raheruti dore ndiho yabantumyeho humuriza ab'imitima uti ndiho yahozeho aratabara kirabisi raheruti dore ndiho yabantumyeho humuriza ab'imitima uti ndiho yahozeho aratabara kirabisi raheruti dore ndiho yabantumyeho humuriza ab'imitima uti ndiho yahozeho aratabara. reka nsabe buri wese yifurize undi sabato nziza aho mwicaye rwose mwicaye neza mufite ubwuzu yego Imana ibaha umugisha tugiye kwigana ijambo ry'Imana ariko mbere yuko ntangira reka nitangira amahirwe muri iri teraniro abantu barimo b'abashyitsi batugendereye badasanzwe ari abadivantisite bihangane iteraniro nirisoza mu gihe abandi baba barabasohoka bo bigumire hano kubera iki hari impano nifuza kubaha ariko sinzibaha uyu munsi ariko uyu munsi ndashaka kumenya abaje narangiza nkamenya na nimero zabo za telefone cyangwa nkamenya kumenya amazina yabo nabyo ubwabyo birahagije ubwo rero biramfasha kuza kumenya impano nabaha ariko ntihagire usigara agira ngo ni umuceri oya twebwe icyo baduhaye tugahaguruka mu izina rya Yesu natwe nicyo tugira gute icyo dutanga ariko n'umuceri ntiwabura umuntu ugutahana hano akawuguha hano hari abantu bafite imiceri rwose gusa abadive ntabwo tujya tumena umuceri hari umuntu muganira mwashwa n'agatabwira ati ngiye kumena umuceri nta mudive umena umuceri Imana ibaha umugisha reka nshimire korari twabanye hano zose Imana ibaha umugisha kandi mutegure n'izindi ndirimbo tugiye kwigana icyigisho reka ndebe abantu bafite bibiliya yego ko ari nkeya yego Imana ibaha umugisha ndagira ngo rero mbararike hari abantu babizi ko bakorera kure bakorera mu ntara ubwo iteraniro ry'ejo mushaka ukuntu ejo muzaza kare ba bantu baba bazi ko bahita bajya gukorera za Kayonza za Musanze za Muhanga na hehe ubwo mwebwe murabizi yuko umunsi w'uyu munsi n'uw'ejo mugomba kubibyaza umusaruro kuko tuba tuzongera guhura vendredi ubwo rero mwe ejo mugomba gukoresha imbaraga zose ejo muzaryame muruhuke munywa amazi muze gusenga mufite imbaraga nk'abantu baje kuvoma ijambo ry'Imana bazakoresha mu minsi ngahe mu minsi 5 reka mbasabe twige ijambo ry'Imana uyu mwanya tugiye kwigana amagambo nahaye insanganyamatsiko ivuga ngo ibanga ryo gukoresha ku kirwa cyo kujugunywaho ibanga ryo kugira gute ku kirwa cyo kugira gute buriya hari igihe ubuzima bwanga hari igihe ibibazo bikubana ibibazo wajya kubona ukabona bari bakuri hafi baragiye
ariko hari n'igihe ubuzima bukujugunya ahantu kure ku buryo ubona uri ku kirwa utaka ntihagire uwumva ijwi, wagerageza kurira ntihagire uha agaciro amarira yawe, wakwerekana ibimenyetso by'uko ubabaye ntihagire umuntu umenya uburemere bw'agahinda kawe, uba uri ku kirwa wajugunyweho. Ijambo ry'Imana ritubwira umuntu w'Imana witwaga Yohana. Uyu Yohana ntabwo ari Yohana umubatiza, ni Yohana wabanye na Yesu, wagendaga wicaraga mu gituza cya Yesu, wa wundi Yesu yafashije. Uyu mbere yuko yiyegurira Imana byimazeyo, yajyaga agira amahane, yajyaga agira amatiku, yari umuntu uhubuka urakara nabi, kandi niyo yarakaraga akabona umurusha imbaraga yakubikagamo inzika. Kubw'ibyo rero igihe Yesu yahamagaraga abigishwa, Yohana nawe yaraje, kuko nawe ufite uburakari ukaba wicaye hano uri muri korari cyangwa uri mu nama y'itorero, nawe niko yari ameze. Ariko akazaza yibaza, umwaka urashize ndagendana na Yesu, arimo arakiza indaya zigakira, arimo arakiza ibisambo bigakira, arimo arahura n'abantu bibaga imisoro bakaba barimo barayisubiza ababo. Ubu ngewe nzavuga ko uyu mugabo tugendana namukuyeho iki? Bitewe nuko Yohana ataranejejwe nuko yari ateye. Rero yafashe gahunda, abona igihe cyose ari hafi ya Yesu nta kibazo ajya agira. Arangije avumbura ko iyo ari kure ya Yesu bivukamo ikibazo. Cyokoze na Yesu nawe yamenye yuko hagati ye na Yohana iyo hajemo mu metero runaka, Yohana agwa mu kaga. Yesu rero nk'umubyeyi mwiza yiziritseho Yohana. Niyo mpamvu muzabona ahantu henshi Yesu yajyaga, yaba nijoro yaba n'uburyo agiye kwiyerekana adashaka kwiyereka abandi, Yohana yabaga agize gute? Yabaga ahari. Yohana yize ibanga ryo kuba mu gituza cya Yesu. Aravuga ati ngiye guhangana n'imico yanjye mibi, mbirwanisha guhora mu gituza cya Yesu. Kandi koko mu gituza haboneka umuti. Itegeko rivuga ko iyo ufite umwana utamerewe neza, umwana utishimye, umwana uraratsikimba mu mutima wumva atishimye, ibanga ni rimwe. Ari nyina, ari umwana udakura, umwana wavutse adashyitse, itegeko kwa muganga batanga, ugomba gufata umwana ukamushyira hemwe mu gituza. Umwana rero yari mu gituza, umwana warakaye nabi, umwana wafashwe nabi, mu gituza cy'umubyeyi umwana arongera akamererwa neza. Mu gituza cya Yesu rero niho Yohana yize tekinike yo kuba. Arangije mu by'ukuri Yohana yabaga ku birenge bya Yesu ariko akaba no mu gituza. Ni nayo mpamvu mu bigishwa ba Yesu Yohana hari ibintu byinshi yamenye abandi batagize gute? Batamenye. Kandi bitewe nuko igituza cya Yesu cyari cyuzuyemo urukundo, byarangiye urukundo rwimutse rumwinjiraho. Amategeko avuga ko abagabo babona bafite abana b'abanyabibazo cyangwa ukabona umwana wawe nta kwikoza, buriya ngo ibanga ni ukumufata ari uruhinja, warangiza ukamushyira hehe? Mu gituza wambaye utambaye imyenda. Ko mukanuye ntabyo mwakoze? Bazatuniga tu. Mu gituza cya Yesu Yohana yahakuye ibintu bidasanzwe. Ibanga rya Yohana n'imibereho ye byari bizwi na Yesu. Niyo mpamvu umunsi Yesu yazukaga akabonana na Petero, Yesu yabwiye Petero ahazaza he. Petero ahazaza he arahumva. Amaze kuwumva Petero arakebuka abwira Yesu ati none se uriya we bizagenda gute? Yesu yasubije ngo iki Petero? Wowe nkurikira, ibyo uriya ntibigize gute? Ikibazo cye yaragikemuye. Nta muntu wigeze aba mu gituza cya Yesu uhomberaho. Ikibazo mwebwe, umuntu aba afite umushiha, afite amatiku, arwara inzika, n'igituza cya Yesu akakijya hehe? Kakijya kure. Yohana igihe Yesu yari amaze gusubira mu ijuru, Yohana yagize amahirwe yakira imbaraga ya Mwuka Wera. Yagize amahirwe adasanzwe, aba mu bantu bakomeye. Ariko nimureba neza mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana, iyo Yohana yabaga arimo kubwiriza, buriya hari ubuhamya bwawe ku giti cyawe, hakaba n'ubuhamya wakuye kuki? Ku bandi. Ubu hari umuntu wabaza hano ukamubwira uturi umuntu w'Imana, agahita akubwira ati genda ubibaze Musoni arabizi, ndi umuntu w'iki? Ubwo ni ubuhamya bw'abandi. Yohana uyu nguyu mu rwandiko rwa mbere rwa Yohana
tujyane abafite bibiliya zanyu, nezezwa no kumva abantu babumbura inyandiko zera. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana igice cya mbere, ndisomera umurongo wa 3. Yohana ubwe yaravuze ngo ibyo twabonye tukabyumva nibyo tubabwira, kugira ngo namwe mufatanye natwe. Amen. Byanga byakunda, igihe wabanye na Yesu ukaba waramwiyeguriye, biremewe yuko uhura n'umuntu ukamubwira uti ngwino tujoyininge, hari umugabo twabanye nawe, ibyo yatubwiye n'ibyo twiboneye nibyo dushaka kugira gute kukubwira. Iki kibwirizwa cye cyatumaga abantu biyongera ku bakijijwe, ndetse arakomeza ngo kuko ubwacu dufatanije na data wa twese, amen, n'umwana we Yesu Kristo. Aya magambo yaryaga arya abantu barwanya ubukristo. Kuba Yohana hari arimo kubwiriza, yarangiza agacomekamo amagambo abiri. Amagambo, ijambo rya mbere, uwo twabanye tukamwikoreraho n'amaboko, tukumva ijwi rye tukagendana, niwe tugira gute. Dufite ikibazo uyu munsi wa none, turimo turabwiriza Yesu, turaririmba Yesu, turayobora umukumbi wa Yesu, tutigeze tubana nawe, tutigeze tugirana nawe ibihe. Yohana, iki kibwirizwa cyababaje abantu bariho mu gihe cye. Baricara bashaka ukuntu baca intege ubukristo, kubera yuko izindi ntumwa zose zari zarapfuye. Ba Petero barapfuye bishwe na leta y'Abaroma, intumwa zose ba Paulo barapfa. Yohana niwe wari usigaye, nawe agize gute, nawe ashaje. Barangije baravuga bati dushaka ukuntu ducecekesha aka gasaza. Baramuhamagaye, agenda agiye guhamya, arahamya, ariko mu guhamya birangira byanze, bategeka ko ajya mu ngunguru y'iki, mu ngunguru y'amavuta. Imana yari yashatse umuntu yakoresha, ariko ntimubone, ipanga yuko uwo muntu umaze gusaza inyuma, ariko mo imbere akaba ari mushyashya. Ibiri imbere bigomba no kuba inyuma, muvuge ngo amen. Icyo Imana yakoze ni iki rero? Bamushyize mu ngunguru y'amavuta, ariko amavuta ntashobora gutwika uwasizwe amavuta. Byarangiye avuyemo. Ndagira ngo mbabaze, yavuyemo afite imbaraga zingana n'imyaka ye? Oya, imyaka yakomeje kugingayinga hafi 100, ariko Bibiliya iravuga ngo avamo ari iki? Avamo ari umusore. Izo mbaraga rero batekereje kongera kumusubizamo n'ibindi biranga. Arangije abaha ubuhamya, arababwira ati nimumbona ndi umunyantege nke, ndi n'umunyabyaha, ntimugire ngo databuja ngewe nkorera niko yari ameze. Bosi wanjye yari intwari, yakundaga abanyabyaha, kandi ntashobora guterera n'umwisunze. Abantu bari baraho baravuga bati rero uyu musaza kumwica ni mubireke, kuko uyu nguyu ntabwo yapfa, ahubwo ikintu tugiye gukora tumujugunye ku kirwa cy'agahimano. Ikirwa cyitwa Patmos cyari ikirwa kiri ahantu bakijugunyagaho abantu bapanze gukora kudeta bigapfuba, abantu bamennye amabanga, ndetse n'abantu babaga baracitswe barinda abanyururu bakomeye, abo banyururu barangiza bakabacika. Kubw'ibyo rero hari ahantu bakujugunyaga, uko hateye honyine agahinda niko kagombaga kukwiyicira, ariko agahinda katakwishe hari imibu yitwa ibibugu. Uwo mubu warakuryaga, aho kuriye hakazamo amashyira bikamera nk'ibibyimba. Kubwabyo iyo mibu yaho ngo umuntu yaryaga yapfaga ameze nk'umusazi. Baravuga bati rero uyu musaza mumwoherezeyo agende yipfire, nta n'umuntu uzamenya amateka. Ngo igihe bapangaga gufata uwo musaza bamujugunyayo, ngo bari bazi ko bamushyize kure y'abantu, bari bazi ko bamushyize kure y'itorero, ngo ariko by'umwihariko bazi ko bamushyize no kure y'Imana. Ariko buriya nagira mbabwire, hari ibibazo bijya biza twe tukagira ngo bitujyanye kure y'Imana, bizasoza Imana igize gute, itwegereye. Icyabaye rero nta kindi, Yohana ubwe yitangiye ubutumwa arimo gusobanura neza uko byamugendekeye. Ijambo ry'Imana mu Byahishuwe igice cya mbere umurongo wa 9 haranditswe ngo njyewe Yohana mwene so musangiye ibintu bitatu biri muri Kristo Yesu. Ni ibiki? Musangiye amaki? Amakuba.
Yohana yari abizi yuko ibyo arimo gucamo atari we wenyine ubicamo, abana b'Imana bose bari muri Kristo Yesu bafite ibibazo nk'ibye, ariko mu buryo bugize gute butandukanye. Kubw'ibyo rero Pawulo yaravuze ngo ikigeragezo n'ikiba rusange mu bantu ntikikagucange. Nuramuka ubona utabyara si wowe wenyine, nuramuka ubona ufite abana babuze ibyo ubagaburira si wowe wenyine, nuramuka ubona urushako rwakunaniye si wowe wenyine. Ikosa nuko Satani aza akakongorera yuko abandi babayeho neza ari wowe wenyine. Mwene so musangiye amakuba. Icya kabiri yababwiye yuko basangiye ubwami. Mu magambo make tumeze nka Dawidi. Dawidi amaze gusigwa amavuta yakomeje kuzaza azenguruka mu bihanamanga arara mu rutare. Niyo mpamvu Zaburi yuzuyemo amagambo ngo igitare cyanjye kigira gute. Nuvuga ngo ibitare nibyo bwari ubuzima bwande bwa Dawidi, kuko hari naho yagiye kugira ngo bamucumbikire bimusaba kwigira umusazi, acira inkonda. Inkonda ziramanuka mu bwanwa, baravuga bati iki kigabo mwikijyana ku rugamba ni mu gihano gicumbika. Ese wagize ngo ubuzima nibukomeza gufunga abantu ntibazigira ibigoryi? Kayi ikintu babaza, umuntu afata akaboko akagafunga umugozi, inkokora akayigaragaza yonyine, akabwira umuntu ati mfasha nawe Imana yazakugira nk'uko. Akaboko karimo yanze kukarambura ngo akore. Barahari ntibahari? Hari uguhoroba kurenza uko nguko se. Nshuti zanjye, ubuzima nibukomeza ibintu bizaba bibi. Dawidi yabayeho mu buzima bw'inzererezi, ariko afite amavuta ntayafite. Yateganyirijwe kuba umwami, arimo araba umwami. Ngo Dawidi yagombaga gutegereza igihe Imana yagennye kugira ngo yicare ku ntebe Imana yamugeneye. Kubw'ibyo rero uyu munsi ushobora kuba waramaze guhabwa amasezerano, ndetse n'umunsi Imana izagusubirizaho mu gitabo cyo mu ijuru wanditse, ariko igihe kitaragira gute. Kubw'ibyo rero ihangane ukomeze uzenguruke, komeza ikibazo kigukurano kikujyane hariya, ariko ubuzima bwawe bwe bushinganywe muri Kristo Yesu. Abana b'Imana nubwo turi mu isi abantu batubona nk'inzererezi, ubwami bw'Imana buri hagati muri twebwe, kandi ubwami bw'Imana buri hehe? Buri hafi. Icya gatatu Bibiliya yaravuze ngo kandi abo bantu basangiye kwihangana. Ndagira ngo mbabwire uburyo nsabwa kwihangana ndi umubwiriza, ni nako n'umushyitsi wadusuye asabwa kwihangana. Ariko kwihangana duhamagarirwa ni ukwihangana ko mu byahishuwe. Aho niho kwihangana ko abera kugize gute? Bitondera amategeko y'Imana bakagira kwizera nk'ukwande. Ni ibyo ngibyo. Naho kwihangana umuntu aricara bakamubwira bati ihangane rwose ntugace umugore wawe inyuma, ati nima munarihanganye ariko ejo byarabaye ariko sinzongera. Uko niko kwihangana kw'abantu. Umuntu umugirana ikibazo ukamubwira uti mbabarira nyihanganira, yarangiza ejo akakubwira ati nakubabariye bwa mbere, nkwabarira bwa kabiri, nkwabarira bwa gatatu, ubu ntabwo ndi bugire gute. Kwihangana kw'abantu nuko nguko, ariko abana b'Imana basangiye kwihangana. Niyo mpamvu igihe cyose umuntu azagusura ntagusigire umuceri wari ubabaye kubera ko atawufite, yarangiza agapfukama agasenga akavuga ngo Imana iguhe kwihangana. Burya babigusabiye, kuko kwihangana niyo mbunda ya nyuma abana b'Imana bazakoresha mu rugamba rusoza. None uyu munsi wa none niba hari ikintu Satani ashaka ko tudakoresha, ni ikintu cyo kugira gute? Kwihangana. Ndaza muri korari nakere bakambaza bati uvuye he? Twavuganye ngo iki? Gumana korari yawe sinzagira gute. Umugabo araza akabaza umugore ati amafaranga nasize yose wayakoresheje iki, kubizi ko ari credit ya banke? Aho kugira ngo ujye unyurira yagumana ugumane n'urugo rwawe n'abana bawe, n'ubundi uhora umbwira ko ntacyo maze hano. Wakwihanganye, wakwihanganye. Ubuzima turimo uyu munsi wa none burasaba kugira gute? Hari n'umunsi uzarya ibijumba, imyotsi y'inkoko n'amafiriti birimo kuza byegera cya kijumba cyawe, ariko nta mutima mubi. Ariko uyu munsi wa none hari umuntu wicara yarangiza akabona amazi y'umukira amanutse mu miferege wiwe, yarangiza agahita ajya ku muri mudugudu agahita amubwira ati basuka iwanjye amafiriti n'amakaroni baragapfa nabi, Imana yazabagira nkanjye. Uri umugome.
mwige kwihangana. Nta muntu uzaba muri iri torero atagize gute, atihanganye. Ibintu bibiri tugomba guhorwa gusa. Nta muntu w'Imana wemererwa kugirana ibibazo n'abantu. Tugomba kugirana ibibazo n'abantu biturutse ku kintu kimwe, ijambo ry'Imana no guhamya kwande, nibyo byonyine. Ibyo ni nabyo bintu bizateranya itorero ryacu n'andi madini. Ni ijambo ry'Imana, mutwereka aho bigize gute, aho byanditse. Ariko ntitugomba kuba intagondwa mu bindi bintu. Ibi bintu bibiri nibyo tugomba kuba intagondwa. Hagira icyanga tukabwira tuti ntabwo turi intagondwa, ariko tugendeye kuri ibi bintu bibiri ntabwo rwose dushobora kuzinga umunya ngo duceceke. Kirwa cyo kujugunywaho. Yohana yabigenje ate? Arangije ati ku munsi w'umwami wacu, Yesu yari yavuze ngo nicyo gituma babwira ko umwana w'umuntu ari umwami w'isabato. Umwana w'umuntu wavugwaga ninde? Yesu yaravuze ngo mbese umwana w'umuntu naza azasanga kwizera kukiri hehe? Kubw'ibyo rero izina Yesu yakundaga kwiyita, nubwo abadayimoni bamwitaga umwana w'Imana, we kuko yazanywe no guca bugufi yakundaga kwita umwana w'iki? Umwana w'umuntu. Kubw'ibyo rero ku munsi w'umwami, munsubize neza, ubwo ni ku munsi w'uhe? Ku munsi w'isabato yari ari mu ki? Yari ari mu mwuka, ntago yari ari mu cyuka. Byari byagenze gute? Ese aha hantu yari ari hari hameze gute? Nagerageje gusoma igitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa. Igitabo cyitwa Ibyakozwe n'Intumwa, haranditswe ngo mu bizengurutse urwo rugo rwe rwo kuri Patimosi, uyu muhanuzi wari warahaciriwe yahasomaga ibitangaza by'imbaraga y'Imana, kandi mu mirimo y'ibyaremwe byose yaboneyemo kuvugana no gusabana n'Imana. Amen. Amajwi ya Satani yamwumvishaga ko ijuru ryamutereranye. Iri taragize icyo rikora ngo batamujugunya ku kirwa cya Patimo rizamara iki? Ngo ariko yakomeje kureba ibitare bihanamye, yareba inyanja, atangira kureba amazi, akazaza abona amazi aturutse hirya yasakuje, yakubita ku bitare amazi ntaharenga akanyeganyega. Arangije ati wow, iyi ni Imana itegeka amazi ahagira gute? Buri ifite n'ububasha bwo gutegeka ibibazo ntibigire aho bigira gute? Ngo yitegereje igitare, niyo mpamvu twaririmbye indirimbo, yitegereje ibitare byari bikanuye byari bihari, areba igitare yari yicayeho kibi cyane, areba ukuntu icyo gitare amazi agikubita n'ikinyeganyege. Arangije aravuga ngo Yesu niwe gitare nubatseho. Nshuti zanjye, aya magambo aratangaje. Umutima we wiyeguriye Imana n'amasengesho yuzuye ibyiringiro. Amen. Ntabwo yagomba gusenga amasengesho y'amatakaragasi, yagomba gusenga amasengesho yuzuye ibyiringiro. Ibyo bintu byazamutse mu ijuru bituruka ku kirwa cy'urutare Patimosi. Uko Yohana yitegerezaga urutare rwamwibutsaga Kristo, urutare rw'imbaraga ze, urwo yabashaga kuboneramo ubwugamo nta kintu kimutera ubwoba. Aya magambo ari mu Mibereho Yejejwe page 48. Patimosi cyari ikirwa cy'urutare n'ubutayu, cyari mu nyanja y'umunyu, cyari cyaratoranyijwe n'ubutegetsi bw'Abanyaroma kuba ahantu ho gucira abagome. Ariko ku mugaragu w'Imana aha hantu hijimye hamubereye irembo ry'ijuru. Amen. Kuba ushobora kugira ububasha bwo gutuma ibigeragezo urimo bitakujyana kure y'Imana, ahubwo ikigerageza aho wicaye hagahinduka amarembo y'iki? Y'ijuru. Ubwo ni uburenganzira bwawe. Aya magambo ari mu Byakozwe n'Intumwa page 350. Haranditswe ngo aha hantu yari atandukanyijwe n'imiruho yo mu buzima n'imiruho yari asanzwe akora. Yari hamwe n'Imana na Kristo n'abamarayika b'ijuru, kandi abamarayika b'ijuru bamuhaye inama zigenewe itorero mu bihe byose bizakurikiraho. Amen. Aho ngaho muri icyo kibazo, nshuti zanjye, nagira mbabwire ngo muri mu bibazo, muri mu bigeragezo, ntabwo igisubizo ari ukujya gushaka abahanuzi b'ibinyoma, ntabwo igisubizo ari ukujya kumara iminsi muziritse ubuzima bwanyu mu bitare mu bihanamanga. Oya, ntabwo kugira ngo mubone Imana bibasaba kujya ahantu nkameze nkaho Yohana yari ari. Birahagije iyo uramutse usabye Imana kugutabara,
Bibiliya iravuga ngo umuntu niyumva ijwi ryanjye nzinjiriwe tugere gute sangira. Bantu b'Imana, nagira mbabwire amagambo akomeye, ni amagambo ari muri icyo gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa. Haranditswe ngo mu bihanamanga n'ibitare by'Ipatimo Yohana yasabanaga n'umuremyi we, yasubije amaso inyuma ku byari byarabaye mu mibereho ye, maze atekereje imigisha yari yarabonye, amahoro asaba mu mutima we. Amen. Iyo urimo kubona ibintu byose byanze, jya usubiza amaso inyuma. Nusubiza amaso inyuma ariko hari ibintu ugomba kugenda wibuka. Mu gihe yasubizaga amaso inyuma, yibutse uburyo Imana yagiye imurinda, uburyo yamurinze mu ngunguru y'amavuta. Arangije aravuga ati iki kiroroshye, Imana ibasha gukora ibirenze ibi ngibi. Kubw'ibyo rero wowe iyo usubije amaso inyuma ni ibiki ubona? Amagambo yanteye ubwoba. Umwami wari warafashe umwanzuro wo kujugunyayo uyu muntu w'Imana, nawe yahuye n'ikibazo. Nyamara umwami w'abami wari waramuciye, wari waramujugunye Ipatimo, we ntabwo ariko byari bimeze. Uyu we yashoboraga gusubiza amaso inyuma akabona gusa intambara yari yarateje, amaraso yari yaramennye, yabonaga amatongo yaho yagize nabi, abapfakazi n'imfubyi babogozaga amarira kubera we. Ibyo byose byari imbuto z'inyota ye yo gushaka kuruta abandi. Kubw'ibyo rero iyo ubwonko bw'uyu mwami bwashakaga gusubira inyuma, aravugaga ati oya nta kintu nshaka. Reka ngire ikintu mbabwira. Imana hari ibintu yadukoreye bitwiringiza yuko n'ibisigaye izabikora. Fata mu minsi ishize, mu minsi yabanje ubuzima bwawe, fata akantu kamwe kitwa ifoto, urebe uko wasaga aho wifotorezaga. Hari n'igihe abafotora bakoraga zoom kugira ngo wegere imbere kuko ntiwagaragaraga. Mu nama y'itorero wajyaga gutanga igitekerezo, bakavuga bati uwo munyagwa w'umukene aravuga iki, twakivuyeho. Ariko umukire yatanga inyunganizi bati komeza uvuge, komeza uvuge. Wese kubishyira mu bikorwa. Nta muntu waguhoberaga ku rusengero ngo agusigarane, kuko se nawe ntacyo wari usigaranye. Mu myaka ishize n'ababyeyi bawe barakubwiraga bati mwana wacu nubwo nta kintu watumarira nawe uzagira icyo ugera gute. Kuko n'ababyeyi bagucishagamo ijisho bakabona uzahomba nta kizavamo. Nawe ubwawe wirebaga mu ndorerwamo ukabona nta kizagira gute. Ariko kuko Imana ari umutunzi w'imbabazi, ikidahwitse yagihukuyemo icyifuzwa. Uyu munsi wa none rero ndagira ngo nkwibutse yuko nusubiza amaso inyuma warabanye n'Imana, Imana izakwereka ibikwereka yuko uri kumwe nayo. Ikirwa cya Patimosi, Yohana yakomeje kubana n'Imana, kandi uko kubana n'Imana kwe yagukuyeho umugisha. Nshuti zanjye, nihuta nerekeza ku musozo. Imana iyobora abana bayo mu nzira batazi, ariko ntiyibagirwa cyangwa ngo yirengagize abayiringira. Yemeye yuko Yohana wakundwaga acirwa ku kirwa cya Patimosi, aho yari ari wenyine. Umuhanga umwe yaranditse ngo iyo ushaka ko kasuku imenya amagambo y'indirimbo, uyijyana ahantu hatari izindi nyoni, kuko mu kajagari k'izindi nyoni kasuku yigisha ijwi ikavanga na ya majwi ayizengurutse. Ngo ariko iyo uyifashe ukayijyana kure ukayubakira akazu, warangiza ukazaza uvuga ikumva ijwi ryawe ntiyumve irindi, birakunda. Nshaka kuvuga iki? Hari igihe Imana ibona abagabo mugendana, abagore mugendana, abasore mugendana bakujagaraje ku buryo n'ijwi ry'Imana utakibasha kuryumva. Ikikora ni iki rero? Igushyira mu cyawe kigeragezo kugira ngo Imana ijye ivuga, uvuge ngo Imana yagize gute? Yambwiye. Nshuti zanjye, aya magambo arakomeye. Aho yari ari wenyine, ariko umwana w'Imana yamusanzeyo. Amen. Yesu yamusanzeyo, maze mu iyerekwa rye ryuzurwa n'ikuzo ry'ufite ubugingo budapfa. Imana yemera ko ibigeragezo bigera ku bwoko bwayo kugira ngo nibashikama kandi bakumvira babashe gukungahara ubwabo mu by'umwuka, kandi urugero batanze rubashe kuba isoko abandi bakomoraho imbaraga. Amen.
imana iyo igujyanye mu kigeragezo iba ifite inyungu ebyiri. Inyungu ya mbere ni uko ari wowe ugomba kunguka. Yobu yinjiye mu kigeragezo azi ko azi Imana. Abantu baramubwiraga akabwira ati muceceke, Imana irabizi ko ndi inyangamugayo kandi ndayizi. Ariko Yobu asohotse mu kigeragezo yaravuze ati Imana umbabarire, nari narakumvishije amatwi ariko noneho ngize gute? Arungutse ntiyungutse. Noneho icya kabiri, uyu munsi wa none reka ndebe abantu bakunda igitabo cya Yobu. Ngiyo impamvu Imana igucisha mu bigeragezo kugira ngo ari wowe urokoke kandi ugire ibyo wunguka, n'abantu bakureberaho utazi. Abo bantu nabo bajye bavuga bati nukuri uriya muntu ni umuntu w'iki? Ni umuntu w'Imana. Nshuti zanjye, kuri iki kirwa cya Patimo ku munsi w'isabato, ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka, inyuma yanjye numva ijwi rivuga nk'iry'impanda. Umuntu wese wabanye n'Imana, ikigeragezo cye ntikimubuze kujya mu mwuka, ikigeragezo ntikimubuze kuza ku munsi w'isabato imbere y'Imana. Umuraba w'inyanja no gukanura nabi kw'ibitare bimuzengurutse ntibimubuze gusabana n'Imana. Uwo muntu byanga byakunda aba afite intsinzi yo kuzasohoka mu kibazo neza. Yohana uyu nguyu abikiwe ubugingo buhoraho, ari mu bantu baciye mu bibazo bikomeye, ariko ari no mu bantu bahagarariye Imana mu buryo bukomeye. Muri uyu mwanya ndasaba Imana ngo ubwo uri ku kirwa cyawe wajugunyweho, aho iminsi yakujugunye, aho ubuzima bwakujugunye, aho uburwayi bwakujugunye, hahandi ureba ibintu bikuzengurutse ukabona ni bibi, ibyari ibibazo azabihindura umugisha. Ngiki cyo mbifuriza mu izina rya Yesu. Ese hari umuntu umaze igihe ku kirwa, waba waratangiye kwijundika abantu, akaba asigaye yumva atanezerewe n'ijwi ry'Imana, akaba atakiryumva, akaba yumva ahantu aratazahava, kandi yasubiza amaso inyuma ntagire ibintu bimwiringiza abona. Muri uyu mwanya hari umuntu ubwira Yesu ngo manuka untabare kuko ndugarijwe. Niba hari naze dusenge. Manuka untabare ndugarijwe. Yesu, manuka untabare merewe nabi. Wowe uri ku kirwa cyo kujugunywaho, ukaba ukeneye ibyiringiro, nashaka umuntu umwe ngwino dusenge. Tera intambwe, Imana iguha umugisha. Gerageza uva aho hantu isi gufungiye. Gerageza uva aho hantu. Uretse kubabara mu mutima, uretse kwijujuta, uretse guta umutwe mu kigeragezo, ntacyo bizagusubiza. Ariko hari Imana ituma ikibazo gihinduka umugisha. Tera intambwe uze dusenge niba uhari. Mushiki wanjye, Imana iguha umugisha. Twagize umugisha muri iyi sabato, Imana yabanye natwe. Twagiye kwa muganga nta bushobozi, uratuvura. Twageze aho tubura n'abaduhumuriza, utwoherereza abana bawe. Bamwe bagiye badusura bafite ibintu bifatika, abandi badusuye ari abakene nta bintu bifatika bafite, ariko badusabira kwihangana. Waduhaye imbaraga zo kwihangana, ntiwemeye yuko dutora amashashi ngo dusare. Watubwiye gutuza kuko mwituza arimo tuzakirirwa. None uyu munsi wa none turi ubuhamya ku bandi banyantege nke bagenzi bacu. Duhagurutse uyu mwanya tugusaba ngo dutabare. Turaho Satani yifuza ko tuba, ariko nanone ubishatse wamanuka ukabana natwe. Amajwi twumva naduca intege, ibyo tureba ni biduca intege. Iyo dusubije amaso inyuma, ibyo tubona ni biduca intege. Wowe udashobora kuduca intege rero, ngwino umanuka udutabare. Duhe gutekereza neza, duhe kuryama neza, duhe gusinzira neza, duhe kugambirira neza, kandi uturinde kwifuriza abaturangaranye kubifuriza ibibi. Uri Imana igiye gutuma ikirwa cyacu cya Patmos gihinduka ahantu heza. Turacyafite amahirwe yo kugira isabato. Wowe mwami w'isabato, jya umanukira mu isabato, iki kirwa cyacu gihindura icy'umunezero. Abana bawe turifuza kumenya iby'ibihe by'ahazaza. Yohana yasabanye nawe umwereka ibifasha itorero muri iki gihe. Natwe ngwino tumanukire udufashe kubona ibifasha itorero mu bihe bizaza. Kandi buri mwana wawe ubu arambuye ikiganza ngo mugirane isezerano yuko atazaguta, nawe arakwinginga ngo uzakomeze umufate kuko ari umunyantege nkeya. Mu mitima yacu buri wese aragambirira
ufate iyi foto yacu yo kwitanga kwacu, ibi foto yuko tugukeneye, kandi nugira icyo ukora mu mutima wacu abantu bazabimenya yuko twabanye nawe. Uduhe kugira ubuhamya nk'ubwa Yohana. Dore benshi muri aba bantu mpagararanye nabo bagiye baca mu ngunguru zaka zirimo amavuta, ariko ntibigeze bashya kuko bigeze kugira ibihe basigwa amavuta yawe. Uyu munsi uturinde gukonoza, ukomeze udusiga ubwiza bwawe, kugira ngo no mu bibazo byacu abantu bo kutubona ngo batwote. Kandi ubwo Yobu ku musozo yasanze ari bwo yungutse, uduhe kugira ngo aba bana bawe mpagararanye nabo n'abandi basigaye bari mu iteraniro bari mu bibazo baburiye ibisubizo, uduhe kugira ngo umusozo wacu uzabe ufite inyungu kuruta igihombo twagize mu gutangira. Tubisabye twizeye mu izina rya Yesu, amen. Maze rero muvandimwe nkubwiye, ndakumva nshuti yanjye, mbabarire ntunenguhe, dore nkuzaniye ubutumire hakiri kare kubera ukuntu nkuzirikana, kugira ngo ibihe by'ihembura bitagutambukaho. nawe urabizi neza ibyo nkunda. Niba ari ijambo ry'Imana aho sinahatangwa. Ribinyujije mu cyiciro cy'imirimo y'urubyiruko MGA, itorero ry'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi rya Kabuye mu ntara y'ivugabutumwa ya Elayono, firidi y'uburasirazuba bwo hagati mu Rwanda, hani mu mujyi wa Kigali, rikuraritse mu materaniro y'ivugabutumwa y'ibyumweru 2 ryaguteguriye. Nukuva ku isabato tariki ya 18 z'ukwezi kwa 10 kugera ku isabato tariki ya 1 z'ukwezi kwa 11 2025, turi kumwe n'umubwiriza butumwa Master Guide Musoni Flavie. Ni mu nsanganyamatsiko igira iti kugurisha byose ngo utunge ukuri, cyangwa kugurisha ukuri ngo utunge byose. Aya materaniro arabera ku rusengero rw'Abadiventisti b'umunsi wa karindwi i Kabuye, kuri gahunda iteye itya: ku isabato n'uguhera saa 9 z'amanywa, ku wa mbere w'iminsi 7 dimanche n'uguhera saa 10 n'igice, naho mu yindi minsi n'uguhera saa 11. Muri aya materaniro y'ivugabutumwa rero turi kumwe n'amakorari adufasha, Friends of God yo ku Ruyenzi i Kamonyi, ijwi ry'ihumure yo ku Muhima, ndetse n'umusamariya mwiza y'Inyamirambo. Turi kumwe kandi na Happiness yo mu Gatsata, Amizero yo ku Muhima na Philadelphia yo ku Kabusunzu. Turi kumwe n'umuryango w'inyenyeri ya Kabusunzu, Les Héritiers du Ciel ya Kabuye, Salvation Voice ya Kabuye, ndetse na korari zose zo mu ntara y'ivugabutumwa ya Elayono. Turi kumwe kandi na korari Abagwaneza yo ku Kimihurura Akarusho. Muri aya materaniro turabagezaho ibyigisho by'ubuzima n'ibyigisho by'umuryango. Sangiza abandi ubu butumire baze dusangira aya mahirwe.